Utanga musoje imyitozo yo kuri wa gatatu n'ikipe ihagaze gute kugeza kuri ubu ngubu. Murakoze, dusoje imyitozo, ekipe tumeze neza, twafashe umwanya wo kwiga, ndumva nta kibazo. Ni Rayon Sport mugiye guhura nayo ku cyumweru, ikipe iyoboye urutonde rwa shampiyona, ikipe y'ibikombe, ni ikipe waciyemo, n'umukino uvuze iki ku ikipe nka Gorilla? Ya turabizi ni match toroshye kubizi guhura na Rayon Sport nayo ni ekipe iri mu bihe byiza so ariko natwe tu ekipe iri mu bihe byiza turi ku mwanya wa kabiri Rayon Sport iri ku mwanya wa mbere so ndabona ndumva ngiye ku giti cyanjye bazabona match nziza kuko ekipe yacu tumeze neza kandi byagiye bigaragara muri izi match so ntago rero dushaka kurekura kandi dutegura match kuri match ni match kuri twebwe izatubera nziza ku giti cyacu hanyuma by'umwihariko kuri wowe nk'ikipe wakiniye bivuze iki kongera guhura n'ikipe ya Rayon Sport rimwe ikipe ya Gorilla ya nta ko nubundi ni ekipe nakiniye ni ekipe nubaha ni ekipe nakiniye agiriyemo ibihe byiza so kuba nahura nayo tumaze guhura match nyinshi ntacyo bivuze kuri njye gusa urabizi umuntu abashaka amanota atatu so ubwo ni duhura n'ugukanira bisanzwe ku buteza guhura amakipe amwe watsinda mwahoze mukinira watsinze Kiyovu watsinze APR nturatsinda Rayon Sport hari wenda target yo ku giti cyawe narayitsinze ndi muri polisi narayitsinze so ndumva na ekipe ntaratsinda nayo narayitsinze bibaye ngombwa ko nsinda kuko n'undi nicyo mba nagiye nshaka nayitsinda hanyuma by'umwihariko ruta shampiyona ijya gutangira uvuze ko Gorilla ishaka igikombe abantu wenda benshi ntabwo babyemeye cyangwa se ntimwabyemeranye ngaho ariko utabona Gorilla yaragize intangiriro nziza za shampiyona bitandukanye n'uko yatangiraga mbere hari irindi banga ryari ryabaye muri vestiaire irindi ubuyobozi bwababwiye bitandukanye n'imyaka yashize ya urabona Gorilla imyaka ishize itandukanye n'ingi so ni ekipe yaguze abakinnyi urebye Gorilla abakinnyi ifite batandukanye n'abandi umwaka ishize ko yagiye yubaka harimo ama experience so nukumva yenda ngo ni Gorilla ariko abakinnyi barimo ntago ari izo mentalite dufite so ifite abakinnyi bari ku yindi level so rero why not tutarwanira igikombe kuko nimba ndimo naratwaye ibikombe byinshi harimo n'abadefanseri bari muri ekipe nasiyonali y'u Burundi harimo n'abataka kwetse tutarwanira so nukumva ngo ni Gorilla bakumva ko iri mu myanya ya nyuma ariko abakinnyi barimo bafite iyo capacity yo kuba twatwara igikombe kandi turi kubigaragaza so ntago tugomba rero kurekura tugomba gupushinga mpaka